Elisa amuhanga amaso. Elisa aramwitegereza aramureba. Elisa aramwitegereza aramureba. Agiye kubonana agacupa muri Yorodani. Bona ibintu bidasanzwe. Agiye kubonana kandi kamuye hejuru. Abana bisanzwe. Harabanga ariko ntabwo ari mu birangane n'ibije kukujyana. Wowe ndakureba. Haleluya. Elisa mukureba inyuma abona kwica gishoro cyo bakubise muri Yorodani asigara Nyagatare. Haleluya. Haleluya. Amen. Abona asigara Nyagatare. Abandi jabo n'ubundi Yorodani iri imbere iri hariya niyo narwanaga no kugira ngo nyambuke iki gitari byanga byakunda kibona gutira Yorodani. Haleluya. Daniel ari mu rwego rw'inka. Umwami yaraye abuze ibitutsi. Wicaye mu gitondo bituma atajya. Aradasinzi bigeze mu gitondo azinduka kare kare. Arangije ahamagara ngo Daniel mugaragu w'Imana isumba byose. Imana ukorera yabashije kukurira neza y'intare. Arangije ngo kuko nakiranuka imbere yawe. Nkakiranuka n'imbere y'Imana. Icyo cyatuma ijuru aho utajyana. Arangije umwami ahereza Imana icyubahiro. Arategeka ngo umukuremo. Nanjye nhamagara abandi bamuhamagaye bamureze ati bose n'abuzukuru babo nabo babigenderamo nimubarohemo. Barangije babaroha muri rwa rwobo. Imeza bamenagura amagufa hejuru. Barangije bapfa barashireka kuki ibiduhiga ntacyo bizadutwa naho amarembo y'ikuzimu yazikuka tuzabigenda hejuru. Haleluya. Amen. Imana itureba Imana yambukije Abisirayeli inyanja itukura ikababera amatara y'amafaranga. Natwe rero uyu munsi cya izaturengera. Hereza Uwiteka icyubahiro. Elisa yarangije afata umwitero agashwanya akandi Eliya yakajyana. Ageze kuri Yorodani babandi bamukomora ngo reka turebe kubera ko hari icyo yari afite hari icyo yakuye ku Mana. Arangije aziga wa mwitero. Haleluya. Amen. Elisa yambukiraho. Babandi bati uburyo Imana yari muri Eliya yasigaye muri Elisa sha. Haleluya. Ariko uzihangana bagire umuhungu ariko ubundi ndatamara muri he. Haleluya. Amen. Ubuvuga urumva ibyari uzihangana ubundi ndatamara muri he. Hari Imana igutabara. Hari Imana yagutabara. Hari Imana yagukura. Hari Imana yakuyangura ikibazo utari kwikora. Mu gitondo buriya mfite umwana w'umuhanuzi mutoya. Bivuga ngo ni umuhanuzi. Ni umuhanuzi mu ruhande rwe. Undi hano habigenda ibereye niyo maze na gatatu atazigenda ubutane. Kuko nani niyo ngiye abona ntashe. Tubona muri ayo kumamagara kurataha ajyana. Ntabwo ngende
kurengerwa n'Imana mu ijuru. Yego twashobora kumamagara bagenda ku mabwiriza ye nkava mu nzira, ariko ijuru uzagenda ntahuje mu rugo n'ubutayu. Niba nacyo utabikigendesha Imana n'ibyo kugenderaho. Haleluya. Atari Imana se kamanze mbabazi, atari Imana kuva waragaza buri munsi wazahora turasikwa. Imana yahaye abagabo amapiki ibahereza mu mutima bagana aho ngaho bati pasita wurira tugiye gute. Imana habwica uwo mugore yaje kubona akabona wadatashe ndacapiki mu rugo baraparitse bati dusubiye tuzanye kwa siteri. Haleluya. Amen. Njyewe ubwanjye nipangiye gutaha n'igare mu nzira ntariho. Haleluya. Amen. Igitugu kirwana bikaba biri kugukura bikagusunika bikaba bikugeneraho bisha nuko watandukanye n'Imana ukaba uri kwiyobora. Hagarara mu mwanya neza. Elisa ararira babona amazi yagabanyijemo kabiri. Imana yari iri muri Eliya nanjye yasigaranye nanjye. Ndarangije amasaha yagira icyakora mwihangane, ndanabashimira kuko mwihangane. Nari no kubabwira ngo mfite umwana w'umuhanuzi mu rugo. Ubu ni hafi niyo nanjye ibyo nari gutekereza by'ubutaha wabaga yarangije kubibona akabwira ati mpamvu uzi ko papa agiye kuza kandi ari buza n'inyama. Nagenda nagera mu musenta mfitemo nk'agashanu nabitangira, ariko amadamu ntabwo garuka kujya akanyama nkabanguza akanyama akajya kubona gata sinavuganye nawe baje kubona bakabona ngeze mu rugo ubwo akaza akakira akavunga akakira akavunga kuko baragabagabana akaboko karimo ibyaha nyina baba bakaza akaboko karimo ibyabo nabo bagize ngo nyina niyo akayobera. Haleluya. Niba uri umugabo ugomba kugira ujya utaha mu rugo kandi bisobanutse kugira ugatomera, kandi niba ukinjira mu rugo utashakuje banza uvuge ugatomera igikoma cyo mu mari kigiye giteretse mu muryango ugasanga intambara ziravuga kandi icyo bagutegure cyo kukwakira. Haleluya. Amen. Impamvu n'ubuzihora mu rugo wica utashakuje. Niba kandi reka mubwira usibye umukene kirazira kwinjira mu rugo wa mugabo nta kintu ufite. Umugore iyo avuye mu rugo murakaje igihe cyubaye kinini uzafata amandazi atanu abana bari mu rugo ni batanu, ufata n'amandazi atatu uyashyira mu kamera atanu mu kamera atatu kwayo ko mu bisete zarangiza kuvuga. Nugera mu rugo umugore w'ikirungo uruvuga uti yemasha muzane muyakore wazanye nyina zahuduka mu gikoni yakore wazanye iki awa kureba cya kintu kiri nk'atanu ugihereza abana bagenda bakabagabane nurangiza ukuremo atatu nawe umuhereze nyina zamara ukwezi ari gusekeshwa n'ayo mandazi. Niba mwarakaye umugore ariko madamu wambabariye ko byari byagenze burya ko satani yari yafashe ntabwo muzi gutereka abagore bazi gutereka ariko twaba baratwara bananiwe. Haleluya. Amen. Kandi bahuguriyemo haleluya. Amen. Haleluya. Amen. None yageze mu rugo hakabigendamo yaza gusatira akabona hari akaboko nazanye ka kandi akabaragize akabaragibuka ntabwo yakwihangana akagera mu atarakandaho ngo yumve akumva ari gukanda akumva ntabwo farira. Ariko hatuzi ko wa mwana wanjye hano uragati iki rero wangu ugiye kuza mu kandi ugiye kuzana inyama none yo kurazirana ariko hari wamara kubibwira ukabibwira umwana wawe uramubarira jya kugenda so wansengeye nkagenda wowe ugeze kubonana nawe sinanigiye atanaho mwagize guhamwa no kubanza kunywa amasengesho gusa. Haleluya. Amen. hari Yorodani itegereje, hari Yorodani iri imbere kandi ni ngombwa
azayaguza byago byako kandi hari abamutegereje bari kumukonga reka ture iriya Yorodani ukuntu ari buyamo. Haleluya. Amen. Anese hari umukino guhora abafana kakubwira nta musitorotifu ubura abafana. Hari imikino nabonye imikino yo kwirukanka iyi iyo bari butangire hano mu kwiruka bari bugere Nairobi abafana batandikira hano bakaba bati he inosa wacu akubonye warengeye uragiye ukifiri bivuze uributse yekosha twakubonye uzawuwambe haya tazawiri mbese n'iguti yazacitse kuko bari kumufana wagera kuyaruka basanga baramuwo buyaraje nawe rero wabyumva ugacika intege wamuhanganye n'igihembo ariko n'abahanganye no kugukinage nawe wagize gutera n'uba bizabasangaho aho watangiriye nugera kuri abo basangaho naho amarushanwa azarangira nawe uzabasangayo. Haleluya. Wowe birasaba gushira umutima kucyo uhagaye bishobora kuva ku bakoze niba bakuvuze se niba batakuvuga bavuge cyangwa nawe kuvuga kugira ngo batakuvuga cyangwa washimira hari igihe rero washaka wajya mu bisitani n'umumara hepfo ngo abavuze ngo abamuboshere yaza akakubwira nawe ukubwira gihanga ngo ashaka n'uko ariho ngo yaba ari se mu magasome mbere yo kumusomera akimuka akavano akimukira Nairobi kumusomera akavano akaja mu Rwanda wavuze ngo ihanga urashima Imana kuko wihangana ikigeregezo ahubwo mu magasome nyuma yo kumusomera imbere hari Yorodani ntabwo uzakubwira. Haleluya. Amen. Hari Yorodani imbere idutegereje kandi Yorodani harimo abagenzi benshi bazayigwamo bananijwe n'ibyabakomeje bari mu gihe. Hari ibyaguciye intege haguruka tugufashe gusenga Imana. Niba wumva muri iyi minsi Yorodani n'imbere utayambuka muhaguruka tugire icyifuzo tuvuge ngo Mana hari Yorodani turi imbere kandi dutegereje turashaka umwuka wera kugira ngo tugire gute tuyambuke. Umwuka wera waravuze iyo ufite umwuka wera nabo wakabaye umucibwa intege n'amagambo ngo bavuge nde. Haleluya. Season yawe kukuvuga yagize gute yageze reka bakuvuga kuko igihe cyawe cyakoze iki. Haguruka tugufashe gusenga Imana. Mande zosura